Yeah, nuko tugatangiye. Umuhanzi ni Lewis Capaldi, indirimbo yacu noneho bayise "Someone You Loved". I'm going on during this time. I feel there's no one to save. Ati ndi hasi, mfite ubwoba ko ntawe uri buze ngo ntabara ahankure. This all and nothing really got away, you're driving me crazy. Ati ibi bintu byose ndimo biraza kunjyana bimindura umusazi. Ati nkeneye wa muntu unyomora ibikomere akamenya, kandi wa wundi nzajya mba mfite nawe akamfata akankomeza. Ati biroroshye byibuze kubivuga, ati gusa ntabwo ari uko biba bimeze mu bikorwa. Ati nshaka kujya mera burajya igihe ndimo mbabara. Ati meze nk'uri kuvirira mu gicuku cy'ijoro. Ati kuko adahari ngo uze abincishemo. Ati abarinzi wanjye nabagezayo kuko twaba turi kumwe nyine. Ati nshaka kumva nanjye hari uwunkunda. I'm going under in this time. I feel there's no one to Yeah, ati ndi hasi, sinzi niba hari uwaza ngo abihindure. This all and nothing way of loving, go be sleeping without Ati nshaka uwaza akampa urukundo ku buryo ntabasha gusinzira tutari kumwe. Ati nkeneye wa muntu umenya, wa wundi uzajya unyomora ibikomere, wa wundi nzajya mba mfite kandi akamenya uburyo niyumva. Ati ibyo biroroshye kubivuga, ati gusa siko bigenda. Ati nshaka wa muntu uzajya umufasha gucika ibyo byose, akanjyana ahantu heza ntuje. Ati meze nk'uri kuvirana mu gicuku cy'ijoro. Ati kuko udahari ngo ibyo byose ubincishemo. Ati abarinzi banjye nabo banabarika ko twaba turi kumwe. Ati nshaka kumva nanjye hari unkunda. Yeah. Ati nshaka kujya mfunga amaso ndimo mbabara, ati narangiza nkisanga mu biganza byawe. Ati nshaka kumva ntekanye ari uko numvishe ijwi ryawe iruhande rwanjye. Ati meze nk'uri kubirana mu gicuku cy'ijoro. Ati kuko udahari ngo ibyo ubincishemo. Ati n'abarinzi banjye nabareka ko twaba turi kumwe. Yeah. Nshaka kujya nitwara nk'umuntu ufite uwumukunda. Ati nshaka yuko uza ukampa urukundo. Ati meze nk'uri kubirana mu gicuku cy'ijoro kuko udahari ngo ubincishemo. Ati buri umwe wese namureka umurinzi wanjye yava akagera. Ati twaba turi kumwe noneho. Yeah. Nkeka ko akaririmbo kacu ari nuko kagenze. Ati nshaka kumva nanjye mfite unkunda. Yeah, yari JD.